tumaze iminsi dusoma Bibiliya kuva ku itangiriro kugera ku byahishuwe. Ubu tukaba tugeze ku gitabo cy'ibyahishuwe. Ejo twasomye chapitre ya mbere umurongo wa mbere, uyu munsi tukaba tugiye kureba chapitre ya mbere umurongo wa kabiri. Ejo rero twabonye ukuntu Imana yahaye ubutumwa Kristo nawe abaha Yohana arabwandika, atwandikira ubwo butumwa kugira ngo bibe ikimenyetso cy'uko ibyo yabonye byavuye mu ijuru, kugira ngo hatazagira umuntu mu gihugu witwaza uti sinabimenye. Mbere y'uko dutangira rero, reka nagire ngira ngo niba nta kuri kuri muri wepfo, ntabwo uzabona Imana. Shakisha ukuri, kunda ukuri, ubusangize abandi, kuko ukuri ni kuzakubohora. Kandi impano ikomeye ushobora kwiha wewe ubwawe no kuba umunyakuri, no gushaka ukuri, no gukunda ukuri, no kugusakaza mu bandi bose. Nawe rero kanguka ushakishe ukuri, niba kuzakubohora kugira ngo umenye ijambo ry'Imana nyaryo, noneho ubusangize abandi. Turemerewe. Nukubera iki Kristo yabwiye Yohana kugira ngo yandike ibyo yeretswe? Impamvu nta yindi ni ukugira ngo Yohana azatubere umuhamya w'uko ibyanditse kandi ari ukuri, ari ijambo ry'Imana yahawe Kristo kugira ngo aritugezeho, twitegure ibihe bizaza. Kandi noneho ntituzagira impamvu yo kwitwaza ngo ntitwabimenye, kuko bitanditse ushobora kuvuga ati ntabwo nabimenye, ariko biranditse igitabo cy'Imana, nta rundi rwitwaza umuntu ashobora kubona. Kandi none ni nko kutubwira tuti ari kutuburira mwitegure, muve mu byaha, mushakire ijambo ry'Imana, mukunde ukuri, mukurikire Kristo, kuko ari we uzabakiza. Reka turebe rero uko babitubwira mu byahishuwe 1:2. Yohana uhamya n'ibyo yabonye byose, kandi ni ijambo ry'Imana no guhamya kwa Kristo. Ibyo Yohana ahamya n'ibyo yabonye, kandi ni ijambo ry'Imana n'ubuhamya kwa Kristo. Kuvuga ngo Imana yabihaye Kristo nawe abiha Yohana, uko yabibonye, uko yabyeretswe, uko yabitwandikiye, aragira ngo tubyumve neza, twitegure ejo tutazatungurwa. Turebere, iryo ni ijambo ry'Imana twahawe, ritwandikiwe hano kugira ngo turisome, turikurikize, noneho itubere n'ubuhamya bwa Kristo, kuko Kristo ariho yahozeho, azahoraho, kandi azagaruka kubana n'ubutware bwe, kugira ngo abahe ubutware n'ubwami buhoraho ibihe byose. Ngaho rero itegure, utazatungurwa, nawe uzisange n'uwo Kristo azambika amakamba. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.